Umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu, Minubumwe ushinzwe gahunda budaheranwa, Madame Uwacu Julienne, yigeze no kuba Minisitiri wa Siporo n'Umuco, arahakana gufungisha umuturage wo mu Murenge wa Bugeshi, Akarere ka Rubavu, witwa Ntabarifasha Nsabimana. Mu kiganiro kigufi yagiranye n'umwe mu banyamakuru bakora imbere mu gihugu cy'u Rwanda, Madame Uwacu Julienne yabajije agira ati: "None se njyewe ndafunga, ibibazo by'ubutabera, ati bibaze abantu bamufunze, ntabwo mfunga, simfungura, sinci imanza, ati kibazo umbaza rwose nta gisubizo ngifitiye." Bamwe mu bari bagize inteko iburanisha mu rukiko Gacaca rwa Mugongo se muri 2006 batangarije umunyamakuru ko muri uwo mwaka Uwacu Julienne yareze Ntabarifasha Nsabimana ko yishe umubyeyi we Ndabarinze wabaye burugumenisitiri wa komine ya Mutura mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane. Aba baturage babarizwaga mu nteko yitwaga iy'inyangamugayo, bavuga ko nyuma y'iperereza bakoze basanze Ntabarifasha Nsabimana ari umwere, ahubwo ngo abishe Ndabarinze ari abasirikare baturutse mu kigo cyari gishinzwe ubushakashatsi mu buhinzi izari cyatamira. Bavuga ko mu rubanza muri Gacaca baciye ngo bifashishije ubuhamya bw'abantu batandukanye barimo uwari umukozi wa Ndabarinze witwa Kanizio. Uyu rero ngo uyu mugabo nawe mu kiganiro n'umunyamakuru yagize ati: "Abamwishe ni abasirikare nta bandi, ati nta wundi muntu, nta musivile wigeze umwica." Mu bari bagize inteko iburanisha yagize Ntabarifasha Nsabimana umwere harimo mwishwa wa Ndabarinze witwa Nyirandayambaje Marisiana usigaye atuye Murenge wa Mudende. Uyu nawe rero muri iki kiganiro yagize ati: "Njyewe, ati mu muryango Uwacu Julienne ise ni marume, ati kuko mama yavutse muri uwo muryango, ni mwene se wa Simoni, Simoni Sinanga ariwe marume, ati noneho akaba afitanye isano na Ndabarinze." Nyirandayambaje avuga ku cyo bashingiyeho bagira Ntabarifasha Nsabimana umwere, yagize ati: "Twakoze iperereza hose aho tubajije bakatubwira ko ari abasirikare bakoze ibara kwa Ndabarinze baturutse muri za ritamira." Ati: "Turangiriza kuri Nibaho Yohani, ati umwana wa gapfa kubaho, ati gapfa kubaho mwene nyina wa Ndabarinze niwe twashingiyeho cyane, ati kuko nabo niwe bashingiragaho." Bavuga ko ibyo avuga barabyemera. Avuga ko igitero cyaturutse muri za ritamira cy'abasirikare aricyo cyishe iwabo. Uwacu Julienne yongeye gutanga ikirego avuga ko Ntabarifasha ariwe wishe umubyeyi we. Dosiye igezwa mu bushinjacyaha batangira iperereza, ariko bushidikanya kuri kopi y'icyemezo kigaragaza ko uyu mugabo yagizwe umwere. Niko rero ati kwitabaza Minu Bumwe kugira ngo rero yishakire mu bubiko bwayo iki cyemezo. Ikinyamakuru Bwiza cyabonye kopi y'ibaruwa umushinjacyaha mukuru Avugiye Aremye Mabre yandikiye Minu Bumwe tariki ya 6 Gashyana 2023 agira ati: "Tubandikiye tubasaba kudusabira muri serivisi ibishinzwe dosiye ya Gacaca, ikayi ibikorwa, ndetse no kutamenyesha ko tumenyesha ko amakuru ari ku cyemezo cy'urukiko Gacaca kiri ku mugereka aho Ntabarifasha Alias Nsabimana agaragaza ko yaburanishijwe n'urukiko Gacaca rwa Mugongo se mu karere ka Rubavu yaba ari ukuri nk'uko bagiye babigarukaho. Iki kinyamakuru kandi cyabonye kopi y'ibaruwa umuyobozi nshingwabikorwa muri Minu Bumwe uyobora ishami ryo kwibuka ndetse no gukumira Jenoside Dr. Asumuta Muhayisa yandikiye umushinjacyaha mukuru tariki 24 Gashyana 2023 amusubiza ko iki cyemezo kigira Ntabarifasha umwere kitagaragara mu bubiko shakiro, yewe ngo nta na kopi yacyo, ati hakwiye rero gukorwa iperereza kugira ngo hamenyekane aho cyavuye. Dr. Muhayisa yagiriye umushinjacyaha mukuru inama yo kwiyambaza ubushinjacyaha ku rwego rw'ibanze kugira ngo bukusanye amakuru bwazayabona bukayashyikirizwa urukiko rw'ibanze kugira ngo rwandike icyemezo bundi bushya. Ntabarifasha akabakurikiranyweho uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi yakatiwe n'urukiko iminsi y'agateganyo tariki ya 14 Gashyana 2023, ubu rero akaba afungiye muri gereza ya Rubavu mu gihe ategereje kuburana tariki 24 Werurwe 2023. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini tuyahere mu Rwanda. Mu Rwanda, ishyirahamwe ritagengwa na leta Akora Rwanda ryatangije igikorwa cyo guhamagarira abantu guhitamwo ibifungurwa by'ikinyafurika nk'inzira iganisha ku byerekeye uburyo bwo gufungura neza budatera indwara. Nkuru y'Idonido na Asumta Kaboyi.
Uyu muryango uvuga ko ubukangurambaga buzafasha abanyarwanda ndetse n'abanyafrika kwirinda indwara zitandura ziterwa n'imirire mibi. Ubukangurambaga watangije wise misemo ibiryo nyafrika bugamije gusubiza agaciro n'umwimerere ibiryo abanyarwanda baryaga nuko babiteguraga. Ubukangurambaga bwatangijwe n'amahugurwa yahawe abanyamakuru basabwa kubigeza ku banyarwanda. Bwana Francisco Munyentwari ni umuyobozi wa Kora Rwanda. Icyo byose abanyarwanda baryaga ubona bigenda biva mu nzira harimo inyameke ya abanyarwanda babitekaga bakagenda babyungiranya aho uburyo byungikanya nuvuga irimo ibinyabijumba ibinyampeke ibinyamboga bituzuyemo amavuta bituzuyemo ibiriya biva hanze kwa abanyarwanda babitekaga bakabiteka mu nkono imwe ikoze mu ibumba ntabwo bataye amasafuriya kuvuga ko kubishiririza no kubibabura mu nkono imwe bigenda bigira uburyohe ibirura bikaza guhura n'ibitarura babanzaga ibishya ibitinda gushya nk'ibishyimbo bakaza kugerekaho yenda imyumbati none bakaza gushyiraho imboga. Munyentwari avuga ko ibiryo bituruka hanze muri iki gihe biba byahingishijwe amafumbire mvaruganda kandi bigashyirwamo imiti ituma bimara igihe kirekire bitangiritse. Munyentwari yasobanuye ko usanga cyane cyane abakiri bato aribo bahitamo kurya ibyiganjemo isukari ndetse n'amavuta menshi. Alphonse Barushimana, umuyobozi w'ihuriro ry'imiryango irwanya indwara zitandura mu Rwanda, yumvikanishije ko indwara enye zitandura zibasiye abantu muri iki gihe ziterwa n'imirire itaboneye. Izo ndwara zitandura harimo indwara ya diyabete, hari indwara z'umutima, hari indwara ziri kronike z'ibihaha ndetse hakaba n'indwara za kanseri. Izo ndwara rero zose uko ari enye zihuriye ku byongera ibyago byo kuzirwara harimo kudakora imyitozo ngororamubiri ihagije, hari imirire itaboneye, hari gukoresha inzoga ndetse n'itabi. Rero iyo mirire itaboneye niyo dushobora kuvuga ko hari aho ihuriye no kongera ibyago byo kurwara izo ndwara. Nk'ubu ngubu ubushakashatsi bugaragaza ko 89% mu Rwanda batabasha byibura kurya imboga zisabwa kuba bakabaye barya. Umuryango Kora Rwanda uvuga ko kugira ngo ubukangurambaga batangije bugere ku ntego, abahinzi bakwiye kubigiramo uruhare. Ubutaka ariko kugunduka cyane biranaterwa n'uburyo tubuhinga bugomba guhinduka, kuko kubushyiramo amafumbire menshi mvaruganda nta n'agafumbire k'imbonera bishyizemo biratuma deja busaza kurushaho. Tugomba rero kugana kuri gahunda y'ubuhinzi busigasira ubutaka, busigasira umutungo kamere n'urusobe rw'ibinyabuzima. Ntabwo tugomba kwirukana udusimba, inzuki, ntabwo tugomba kurunda imiti yica udukoko mu butaka, kuko ejo bwa butaka ntabwo buzisubira ngo bugire imyunyu ya ngombwa. Izi mpuguke zigisha ibyo guhindura imirire zivuga ko bikwiye kugendana no guhindura imitekere. Ingero batanze ni uko ibiryo byatekwaga mu nkono ya Kinyarwanda byagiraga umwimerere kuruta ibiteko mu masafuriya. Gusa ababumba izo nkono bagaragaza ko zitakigira abaguzi. Bwana Riseruyende wo mu Karere ka Kamonyi mu Ntara y'Amajyepfo ni umwe mu bakora umwuga w'ububumbyi. Nimwe mu turacyabumba rwose uretse ko bakeya, niyo mpamvu nta gaciro zigifite, ariko abazimenyereye ntabwo bakunze kuzireka, barazikoresha cyane cyane nk'utuntu dutoya. Uriko basigaye bakoresha naho inkono n'ibi nta kintu zikimaze, ibindi twarabiretse ku wundi nkono zimwe tugire ko imyumbati n'ibishyimbo kubera ni mu nzara, igihe twarabiretse n'utwungo two guteka imboga, ariko usanga nta kintu kitumariye rwose. Ibintu bimeze nabi kubona ibumba no kurikoresha ni ibintu bitoroshye, kubona inkwi zo kotsa utwungo ni ibintu bitoroshye. Nk'isoko ko ryaremaga nk'abantu nka 30 wenda b'ababumbyi, ushobora gusanga harimo nk'ababumbyi 2-3, urumva ko nyine ni ukubona ko ikintu kiba cyarateye agaciro, nabo bakageza nka nimugoroba zitarashira rimwe na rimwe bakazitahana izindi bakazimena ahubwo kubera umujinya n'iki byose. Akora u Rwanda igaragaza ko zimwe mu mpamvu z'ubu bukangurambaga zishingiye kuri raporo y'isi ya 2022 ku bibazo by'ibiribwa, yavuze ko byibuze umuntu umwe muri 5 muri Afurika aryama ashonje, kandi 140,000,000 z'abanyafurika bakaba bafite ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa. Umuryango Akora u Rwanda usaba abayobozi kwita kuri iki kibazo kuko kigira ingaruka zikomeye igihugu. Akora u Rwanda igaragaza ko kuva mu mwaka w'ibihumbi 2020 kugeza muri 2025 Leta y'u Rwanda yateganije miliyari zigera kuri 758 mu ngengo y'imari yo gukemura ikibazo cy'indwara zitandura. Umuryango Akora u Rwanda wateguye ubukangurambaga uvuga ko utizeye ko buzagerwaho vuba na vuba kubera impamvu zirimo iz'ubukene zituma abantu bagura ibyo babonye mu gihe aribyo bihendutse. Gusa nanone twemeza ko utazatezuka kuri iyi ntego, ko kera kabaye hazagira abazabwumva bikabagirira akamaro. Umuryango wa Kora usanzwe ukora ibikorwa by'ubuhinzi butangiza ubutaka kandi busigasira ibikorwa by'ibinyabuzima. Uyu muryango wavutse mu 1979. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali.
Murwanda umucamanza wo mu rwego rudasanzwe rwa sentare nkuru mu gihugu ruburanisha ibyaha byo ku rwego mpuzamakungu n'ibirengera imbibe yasubiye kubandanya urubanza Venant Rutunga aburanamwo n'ubushikirizamanza ibyaha bya genocide. Eric Bagirubusa yakurikiranye iyi nkuru. Bwana Edouard Burimwinyundo wemeza ko yari umuzamu mu kigo cy'ubushakashatsi mu by'ubuhinzi n'ubworozi cy'Izari rubona nawe ari ku rutonde rw'abashinja bwana Venant Rutunga ibyaha bya genocide mu 1994. Mu buhamya bwe asobanura ko Rutunga wayoboraga Izari rubona yazanye abajandarume bakica abatutsi bari bahahungiye. No buhamya yakunze kuvuga ko bunakubiyemo ibyo yumvise atahagazeho. Gusa mu byo yemerera urukiko ko yahagazeho avuga ko yabonye uwari umuyobozi we ajya mu mujyi wa Butare kuhazana abajandarume bisha abatutsi muri Zari rubona. Yasobanuye ko yarindaga izamu kuva saa 9 z'igicamunsi akageza saa 1 zo mu gitondo cy'umunsi ukurikira akabona gusimburwa n'abandi. Burimwinyundo yahamije ko yiyumviye Rutunga yaremesheje inama ari kumwe n'abandi bayobozi b'ikigo yarariragamo. Yemeza ko iyo nama yari iy'umutekano ariko ikigamijwe kwari ukwica abatutsi. Yemeza ko yabonye Rutunga azanye abajandarume mu modoka ari nabo bisha abo batutsi muri Zari rubona. Mu bundi buhamya bwe Burimwinyundo yabwiye urukiko ko Rutunga yatanze ibikoresho byiganjemo imihoro bigahabwa abahutu n'abatutsi ariko batazi ko bizakoreshwa mu bwicanyi. Uyu mutangabuhamya yemeza ko interahamwe zagabye igitero mu rugo rw'uregwa ziziko nawe yari umututsi. Yavuze ko kubahambaga imirambo y'abatutsi Rutunga yabageneraga igihembo cyo kubabagira ikimasa. Yanavuze kandi ko yabahaga amafaranga 13,000 ashingiye ku gikorwa cyabaga cyakozwe. Ku mpfu z'abatutsi bakoranaga na Rutunga mu kigo cya Izari rubona umutangabuhamya hakanye uruhare rw'uwo ashinja. Hari inyandiko mvugo umutangabuhamya yakoreshejwe mu rwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda.